producer Kiiiz. Prince. Ikaze kuri igihe.com, ikaze ku mbuga nkoranyambaga zose dukoresha, ariko nanone ikaze kuri igihe kacu, niho tunyuza interview zacu, niho uzabona iki kiganiro. Icyo bigusaba ni kimwe, no kugenda ugakora subscribe, ugakora like, ugakora share, hanyuma ariko nanone ukaduha igitekerezo cyawe. Ushobora kuba ari umuhanzi ushaka ko tuzatumira, ushobora kuba hari umuntu ushaka ko tuzatumira mu kiganiro cy'ubutaha, kugira ngo tuganire, kugira ngo birusheho kugenda neza. Wowe genda hariyo uduha ibitekerezo, ubundi ibintu birusheho kuba byiza. Uyu munsi ndi muri Record, ndi muri studio ya Country, nagiye kureba producer yitwa Prince Kiiiz. Ako nzivuza ari nke bro. Karibu mame. Ya man. Umeze neza? Umeze neza kabisa, nuko narwaye akagira. Prince Kiiiz. Eh, Prince Kiiiz. Eh, nayo ngiye ndi kuvuga Kiiiz. Ubwo ni ibyiri. Yani yari ebyiri ni ikibazo. Eh, ziba zipfuye. Eshatu ni rwabaye. Umeze neza cyane. Kuko njya guhura nawe nyuma y'igihe kirekire. Twari twaraburanye. Nawe kaba kabaye kenshi. Nkubona usohora imiziko. Ndabatamo. Ni iyihe ikurikiye? Reka bari wowe. Nsanzemo hano proje, si umuvuga. Aha twari turi kuri Aline. Eh, Aline Sano. Ni indirimbo ya Aline Sano yenda gusohoka vuba cyane. Ngize amahirwe yo gusanga ariyo ari gutunganya. Ubwo icyo nakubwira wowe, niramuka isohotse uzahita umenya aho byabereye. Uzavuga uti hari umuntu wankopeje. Ubusanzwe se bimeze bite mama? Ah, bimeze neza nyine. Eh, biragenda. Eh, umaze kumenyera. Biri kugenda biza gake gake, ari ukuntu bavuga ngo biriko birasa. Murundi niwe wataye miliyoni atoye icyicumi ati yayibasha, biriko biraza. Ntabwo bimeze neza ariko nyine biriko biraza. Ejo bundi nahoze mbona uri nomine muri Isango na Muzika Award, mu ba producer. Nabonye nabamereye nabi, majwi uri imbere. Mu ba producer b'umwaka. Se twabyita gute? Wabyakiriye gute ariko ubu? Navuga ko ari ikintu cyiza buriya, iyo umuntu wese mu buzima akora akanashimwa barisaba. Kubona awadi nk'iyi ikomeye yayisanzwe yahisemo kunyongera nominated, kiba ari ikintu gikomeye kigaragaza ko ibikorwa byanjye abantu barabibona kandi bakabyishimira. Ikintu nakiriye neza sana kabisa. Harya si yo ya mbere ubayemo nominated? Niyo awadi ya mbere ngeze mu kazi. Ni ubwa mbere ngeze mu bintu by'amawadi. Utangiye kuba igihangange kaba. Naje. Ene, ni Kiiiz rero nasuye muri studio nk'uko mu byumba. Ni umwe mu mpano zaturutse ku ishuri ry'u Rwanda ry'umuziki. Barambwiye ngo sinzongere gukoresha rya zina rya kera. Ishuri ry'u Rwanda ry'umuziki. Ni umwe mu bahize baharangije, ahita aza gutanga umusanzu we mu gutunganya indirimbo. 2023 ni umwaka udasanzwe ahari kuri wowe. Eh, ni umwaka kabisa, umwaka udasanzwe. Undi naje kukubaza. Umwaka w'akazi. Umwaka w'akazi. Ni umwaka wakugendekeye gute? Ni umwaka wari umeze sawa, ni umwaka nakozemo akazi kenshi. Niho navuga ko ari umwaka na boostinze cyane. Muri career yanjye ya production, nibwo abantu batangiye kunyumva, babasha gukoranamo n'abahanzi benshi bagiye bakomeye batandukanye. Ni umwaka navuga ko ari uw'amahirwe n'imigisha kuri njye. Hajya utangiriye muri country? Uyu mwaka nawe utangiye ninjira muri country. Watangiranye imigisha? Natangiye muri country no mu migisha. Wari uri muri 155 AM, si byo? Muri 155 niho nabanje. Ukiva ku ishuri? Wabanje wakoranye na Dani? Wakoranye na Dani. Nari mugiye gukora. Twari tubishe. Noneho hakorewe iriya ndirimbo ya Aline Sano yitwa? Yitwa za fake G zino zabanze. Niho wari wazitangiriye? Niho nazitangiriye. Burn Pe ngira ngo iyo nayikoreye, iyo bita Burn Pe, nayikoreye muri 155. Uba uvuye muri studio ya Dani, uvuye muri iki? Kwa Dani navuye ngiye kwa... Nabonye Diro. Nabonye Diro. Muri 155. Babeshye. Nabonye Diro ya Dani. Kandi Dani icyo gihe nawe yari ari mu bibazo. Oya nta bibazo yari arimo, Dani yari ameze neza. Ahubwo ni uko nabonye Diro actually kwa Dani, ntabwo twari turatangira seriously gukora ngo nk'abantu twari tumeze nk'abapartner turi gukora jazz kugira ngo twese dupushinge. So ba Bruce bari bamaze kwisettinga neza, bamaze kujya kuri, bari gutangira barubatse studio, tujya kuyifungura. Urayitangira? Mba ndayifunguye. Ukiyifu, harya wasanzemo element?
Aya. Njye wifunga. Ni wowe wifunga. Serious TD. Cifungura babaza bakuzana iwe element uti wapi bisi narusyo. Ayi. Ayi je ni kuti baba n'urashaka kubimba. Niko nabibonye. Babara munzanishye. Ehe. Ba birangiye vuye. Warasuye. Bambuye. Inarasuye. Ngo ndavuga ngo warasuye. Yotinye competition ayo. Uragusuna ni nabyiza nabyo. Eh. Subira inyuma gato ukajya kwitegura. Okay. Ubusotse muri 155. Eh. Wasotse mubonye deal muri country. Mhm. Ntabwo nasotse mubonye deal muri country. Mhm. Nabanje gusohoka kuko numvaga nahoze mpanga kwikorera cyane cyane. Mhm. Mva mvuye muri 155 nari nshatse kwikorera nyine guhita ntangira gukora studio yanjye nkikorera imiziki bisanzwe. Mhm. Bita mbana deal yo muri country aba ari bwo nzagukoramo. Okay. Ugeze muri country rero. Mhm. Kabisa. Wanza wari umuziki ukomeye kuza gusimbura element muri country. Eh byari bya danger. Mhm. Byari bikomeye kuza kumusimbura kabisa. Byari bya danger pressure. Eh yari pressure ariko nawe yaragiye kunsimbura. Mm. Eh aho nakoraga. Mbako ntago byari bikomeye cyane ariko byari binakomeye. Umwaka rero wa 2023 nuko natangiye mbivuga ni nawo tugiye kwibanda muri iki kiganiro kubera ko turaza kwegera abantu benshi batandukanye bagize ibikorwa bakoze muri uyu mwaka bafite ibyo bagezeho muri uyu mwaka kugira ngo tugire ibyo tuganira badusangize ku mwaka wari umeze batugire niba ariko batugire ibyo bari basetinze mbere yo kumwaka utaye ibitekerezo bari bavuze ko bazakora muri uyu mwaka niba koko barabyacivinze my brother mwaka utangira rero abandi bose uyu mwaka utangiye twese turicara tugasenga ubundi tukavuga tuti nyagasani uyu mwaka rwose nshaka kuzakora ibi nibi nibi nawe ubanze ari uko bigenda nk'abandi bose gye uyu mwaka ubundi utangira ndi kumavi ndi kumavi hasi wasabaga iki umuntu wese abasaba iterambere asaba nyine no kugira ikintu ageraho wari watangiye production of course none natangiye production originally nyirimo kuko nafunga match yasohotse mu kwa 11 mba nibwo nari nangiye kumenyana n'abantu benshi muri industry ntangiye kubona nyine uburyo ibintu bikorwa nakafunga match kafashe ndi no kubona ko bigoye urumva rero umwaka wagombaga gutangira ndi kwivi kugira ngo ibyo bintu bizakunde icyo gihe ibyifuzo byari biheke byifuzo byari ku boostinga cyane cyane mu production bakamenya abantu bakakumenya bakamenyana n'abantu ugakorana n'abastari benshi none n'ikindi cyifuzo cyari ku boostinga mu buryo bwa name ariko no mu buryo buri financial bigacaho abaze mbona uri kugenda mu kikaraga eh agatwikiri akita agatwikiri nabwo nzambona umeze neza rumwe mu producer by the way gashimwe man mu bajene banza production banza irimo amafaranga niko akazi umuntu akora umwaka umwe ukabona ko ubuzima buhindutse banza nawe bwarahindutse ubundi ni consistency nyine guhozaho kabisa ni umuziki biriya byose ni umuziki ni umuziki kabisa ibindi bintu nawe bitari umuziki akabuti muri karitsi pike se pike wayicunga ryari biriya byose ni umuziki ni byose ni umuziki icyo gihe rero iyo wasettingaga ibintu uvuga uti ndashaka kugera ku ibi ndabifuza kugera ku ibi ndifuza kugera ku ibi wabonaga byoroshye ntabwo byabyoroshye niyo mpamvu nakubwiye ngo nabaga ndi ku mavi njye buriya ngo ndagusenga iyo nahuye n'ibibazo nyine ndagenda ngasenga iyo umuntu apanga abakristo turavuga ngo umuntu apanga Imana ipanga nayo ipanga ibyayo hari ibyo watekereje ko umwaka ujya gutangira ukavuga uti njyewe ndashaka ko uyu mwaka uzarangira Mashini hari nyine bari narimumvishije uzabumvisha nyamuneka twamubwira iki nari ndimo ndababwira ni iyo umwaka utangira ubusanga umuntu avuga ati ndashaka gukora ibi nibi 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 ndashaka kugera kuri ibi ngibi wowe ni nk'iyihe mirongo migari cyangwa se n'izi ntego wari wihaye usibye kumenyekana ku boosting izina n'uburyo uri financial gushyira akantu kuri konti hari izindi nize eshatu ubundi wari wihaye hari n'ibindi zindi ntego umuntu aba yihaye izo ni izagezweho izo ucunze ibyatwitse nta zitaragezweho oya actually ikintu umuntu aba njye nashakaga kumekinga shoko uyu mwaka tugiye gutangira muri bikorwa byinshi mu Rwanda nyine abantu ukabona ko turi twegeranye n'abanyarwanda n'abanzi b'abanyarwanda tukabasha kumenyana so numva ko nyine icyo ni ikintu
ntago navuga ko nakigezeho ijana ku ijana ariko 80% ndumva nakigezeho. Okay. Abantu benshi bakomeye twarakoranye kabisa. Hari abahanzi warotaga gukorana nabo rero mwakoranye mu mwaka ugiye uvuga uti wow siko kanaka twakoranye siko kanaka twahuye none siko kanaka sigari nabaye. Hari abahanzi njye narotaga gukorana nabo nabona nayo n'ibintu bitazakunda. Kandi nka Tom Cruise kuri album ye nshyashya ni indirimbo itarasohoka ifitanye hano kwa yampana kuri album nago nakoze utwa tutarahura ariko hari indirimbo twakoranye nyuma fresh kabisa ari mu bahanzi nabonaga nkabona gukorana nabo bizagorana kabisa kubera ko tumwereka twajyaga muri primaire turi kumuririmba wambaye ka uniform kakaki imva kapiri aga kaniforme kaka kiri kuvuga ati Tom yasohoye muziki na Bruce nawe ewana ari mu bahanzi nawe nari nziko tutazakorana ubwo amahirwe mbona turakoze gukomeza no gukorana kabisa abo babiri cyane nabo babiri ariko hari na Austin Austin nawe uriya kera twaramufanaga cyane nawe twarakoranye twakoranye indirimbo mwakoranye ihe Austin hari indirimbo benshi dufitanye indirimbo zitarasohoka ariko twarazikoranye. Reka mvuga umwe rero Tom uti numvaga ntabirota ko tuzakorana kubera ko kuva kera naramufanaga ni umuntu donc ni umustari kuri njyewe munini cyane umubonye cyari bimeze bite muri gukora urumva ibyanyu byacu by'abahanzi ntabwo wasara uratuza ariko mu mutima ho uvuga ati ni ikintu cyiza kuba ndi gukorana n'umuhanzi mukuru ubona nyine ari ibintu birenze ni ibintu ubona ukabona ntabwo byari bigombaga kuba ntabwo birabaye kandi birinda kubyerekana bose birahuye bose kabisa birahuye bose ni ugutsimba gutsimba amarangamutima ariko habaga hahiye hanyuma uko umwaka nanone ugenda rero hari ibintu uba warifuje gukora bitagenze uko wabyifuzaga umwaka urancitse hari utuntu ntagezeho kandi numvaga nshaka kugeraho urugero uyu mwaka ntabwo wabura utuntu twagiye tungora like urumva hari ikintu bita kuba uri gukora ibintu noneho bimwe bikamera nk'aho bitangiye kuba ugahita wipasa ibindi tayari natekereje gutangira no gukorana n'abahanzi bo hanze bamwe na bamwe gukorera kujya muri Uganda nigeze kujya muri Uganda njyenyine kamedia tour murabe n'abahanzi bamwe bagiye batandukanye dukora uturirimbo nanjye gutekereza no kuboostinga nkajya nkorana n'abandi bahanzi benshi bo muri Tanzania tukalinking up tugakora mu project agiye atandukanye ariko byo ndumva byari bya next year ubwo mu Rwanda rigiye bita biba byinshi ayo mu Rwanda yakuryohanye ayo mu Rwanda yes ibyo tubishyize umwaka utaha wa mugani wawe nawe tubishyize umwaka utaha uyu mwaka uko biri kose ari challenge wahuye nazo rero nk'umuntu mushya muri production nk'umuntu mushya muri industry ni izihe challenge wagiye uhura nazo zakugoye ibyakugoye challenge nagiye mpura nazo cyane urumva byo byose ntabwo nakwirengagiza ko nari ndi gutangira nubwo uyu mwaka wenda wa mbere w'amahirwe ariko byari ndi gutangira kabisa umva bisabamo akantu k'akabaraga challenge za mbere zigorana cyane ni creativity part kumenya ngo ngomba gukorera uyu nguyu iki ngiki ejo haje n'undi muhanzi arimba gutyo agomba kumwigaho akamenya icyo mukorera ejo haje Bruce agomba kumwigaho haje Juno agomba kumwigaho haje Kenny agomba kumwigaho ari insano nyine kubalansa abahanzi bose ukabuza ikintu ugomba kumukorera kandi kikajya ku cyaro ewana niko kazi k'imbogamizi za mbere izindi mbogamizi za mbere urumva nubwo umuntu aba ari producer ariko nawe afite utundi tuntu two ku Rwanda undi mwanya we wa famiye n'ibiki byose urumva kubihuza urumva ugeraho ugasanga umwanya wose production nawe utwara nta mwanya ugira nyine na muke byararangiye good ngayo nguko rero umwaka 2023 uko biri kose ababyumvishe mwabyumvishe ko ari uko byagenze mu buryo bumwe cyangwa ubundi hari ibyo yishimira kuba yarageze ariko nanone hari bitaragenze neza reka twizere ko umwaka utaha bizagenda neza umwaka utaha rero noneho game wayibonye wabonye uko bimeze reka nkwibariza ubutaha kuko mfite icyizere ko kwa 12 ko uzaba umeze neza nta kibazo uzajya umwaka utaha gahunda ni izihe bro ubu nibaza ko watangiye kuwupuraningira umwaka ugiye buriya ndapuraninga da umwaka utaha umuntu aba yarawupuraningiye kera cyane nta bintu byadanje
nibyo nyine nakubwiraga byo kugerageza urumva ibintu byacu bya industry no gukomeza boosting ahubwo ugomba guhagarara ku boosting mpaka tujya Tanzania Uganda tembera ugenda nyine ujya gushaka ko n'abandi bantu bandi bakumenya aho mu Rwanda ukomeza nyine no kubagigira byose ibintu byose nyine nakagigira hari umwanzu wo mu Rwanda mutarakora no wumva wifuza gukorana nawe cyangwa barahari benshi n'urugero barahari abanzi benshi tuba tutarakorana ariko uyu muntu ubo wicara hano ukavuga nk'uyu mufashe ibintu namukorera ndabizi ko utifuza ko aza abizi ntago yabura arahari ariko mu by'ukuri ni uyu muntu twafata anicara abizi se twamuvuga katumurabure abandi bose wabifunze nyine urabibimba reka tumurabure hakiri kare ni nk'uyu muntu ujya wicara ukavuga uti uyu muhanzi ntiturakorana ariko dukoranye Hi. Bana ngiye nka Norris mama na twakoreye ndi danje. Ariko nago turakorana. Norris. Norris kabisa. Ubujye wicoge tuzi Norris namukunda. Ariko nawe tuzakorana. Urumva ngiye ntago ukuntu ibintu byacu mbambona ibintu birikora. Uba wicaye ukabona umuntu aragwamagaye nakunze ino project yawe nini twakora. Nakora. Urumva ngiye ntago mba mfite umuhanzi. Banumva nyine ngo nshaka tuzakorana cyane cyane kuko mba mbizi uko nkorera abandi neza nawe azabishima ze dukorane mba nicaye mutegereje kazaza nawe ndabizi kazaza urabizi simubeshye nawe urabizi kazaza hanyuma hari umuhanzi uri hariya urimo kureba iki kiganiro cyangwa se uzanabona iki kiganiro uvuga ati Kiiiz numvishe muvuga cyane ko tutigeze tubahana nka sesiyo uri gukora production aba producers bagira imyihariko itandukanye ushobora gusanga ufite umwihariko wavuga uti hano ndizera ko umwihariko wa Kiiiz muri production ni uwe bro njye umwihariko wanjye rero bra buri muntu wese afite ukuntu akora ibintu bye ariko umwihariko wanjye ngiye kuwupima ntabwo nawupima kuri international level nawupima hano mu Rwanda cyane cyane umwihariko wanjye wimba numva ikintu ntindaho cyane ni ukumbere nakoraga indirimbo just kugira ngo nshimishe umuhanzi ine ayikunde ariko ngubu nsigaye nkora indirimbo kugira ngo abapipa bazayibonemo by'umupipa nayumva azavuga ati kabisa indirimbo iraririmbitse iracurangitse iranditse umva ngiye nibanda cyane mu gucuranga ko nacuranzeho igihe kinini ncuranzemo ibintu by'amapiano ncuranga na muri church igihe kinini umva nibanda mu gucuranga cyane kugira ngo ncurange indirimbo umuntu ayumve imeze neza ariko no muri lyrics part naho umuntu yumve amagambo ari mu ndirimbo aricyo yafasha uva umuhanzi wakugari ryo n'umufasha kwandika ndamufasha kabisa nitwo tuntu twacu mu mwaka umwe unavuga ngo ushyizemo imbaraga cyangwa se abantu batangiye kukumenya cyane urumwe mu bantu bagize success cyangwa se bageze ku byo bashakaga batangiye kugera ku nzozi zabo ibanga ryabaye irihe Kiiiz ibanga ryanjye ni iri hari umwana reka nkorohereze hari umwana wenda wize umuziki hari umuntu ufite tarayo ya production sibyo uvuga ati njyewe ndashaka kuzaba nka Kiiiz ndashaka kuzakora ibintu nk'ibyo Kiiiz akora ni izihe nama wamuha ibanga rya mbere rero ibanga rya mbere muri production ntabwo ndavuga mu bindi byose navuga muri production yacu ibanga rya mbere ni ukudapfusha umwanya ubusa umva hari ibintu byinshi biba byokipa umuntu ariko iyo ufashe umwanya ukawushyira muri studio ukavuga ati ngomba no guhora witeguye kuko urumva ntabwo umuhanzi azaza akubwire ngo nyumvisha beat imwe azaza akubwire ati nyumvisha beat icumi niyo nkundamo ndayitwara umva rero udafite izo beat icumi kaba kabaye umva ikintu cya mbere kwicara ugakora nyine nta kazi umwanya wawe wose ukawushyira muri studio icyo gihe nibwo ibintu biba biri ku murongo byanze bikunze uyu nataza ngo akunde ibintu byawe undi azaza abikunde kubera ko uri umukozi iyo umuntu ari umukozi akora cyane nta kintu cyanga kabisa urangije kwiga uhise uza muri production bihise binakunda uyu munsi uri nomine uri mu baproducer bane cyangwa batanu barimo guhatana mu bihembo bitandukanye hano ndavuga isango muzika award ni kimwe mu bihembo bikomeye hano mu Rwanda ariko mu by'ukuri umuntu anyura mu nzira nyinshi Kiiiz hari igihe wigeze wicara uravuga ati nawe ibi bintu nishoyemo nzabisho ugacika intege ku buryo wumvaga wanabivamo icyo gihe kibaho kabisa hari ryari habaye igihe nyine nakigezemo kabisa ntabeshye
nakigezemo hari igihe ugera ukavuga ati ibintu se komana bizagorana komana nihebye gusa ariko byanyine nakubwiraga byo gukora cyane iyo uri umuntu ukora cyane muri cyagiye wihebye ntabwo uhita ubura nk'umuntu uhita ugusubizamo agatege ako kanya ahita akuzanira akazi hari habaye ikiwe icyo gihe wihebye action njye nihebye nk'igihe funga match yasohotse funga match yarasohotse ubona ko ibintu bimeze neza ubona ko akazi ni sawa abanyamani turi kumenya na indirimbo yabaye hiti ariko ikibazo kibaho kugira ngo uzabone indi ndirimbo byansabye agasukari kubera indi imeze nkayo urumva ubutarafatisha ikibuga ngo umenye ngo niba nkubise hiti gutya indi ndayikorane kugira ngo nzabone indi byabaye nk'ibigorana kabisa uyibuze utavuga ibintu tangira no kubona n'ibintu byo muri industry bikugora kwinjirira tigita ndangije kuko kuba producer we byonyine kuba wakoze hiti ntabwo biba bihagije nicyo abantu benshi batajya bamenya anako aba producer I mean kuba uri producer ni kimwe ariko no kuba uri producer w'abahanzi nacyo nyine ni ikindi bisaba ko wegera abahanzi wegera abantu muri industry wegera abanyamakuru wegera abantu nyine bose mukavugana ukaba uri muri industry urimo kabisa urimo pana bya bintu byo kuba urimo turi no kugana ku musozo iki gice kindi nanze kugiheraho kubera ko nifuzaga ko abantu babanza kumva ko umwaka wawe utangiye n'uko ugiye kurangiza ariko noneho hari umuntu uri kureba iki kigana akavuga ati Kiiiz ubundi ninde Kiiiz ibi bintu yabijemo gute yakuriye he yaba ni iki Kiiiz yatangiye yavukiye he yakuriye he yize primaire secondaire background Yeah. Background yanjye rero Kiiiz ni umuntu uvuka mu muryango w'abana bane Kigali umwana witaho ntabwo navukiye I Kigali navuga ko navukiye I Kigali ariko tujya kuba mu cyaro then noneho tuza kuva mu cyaro tuza I Kigali nakuriye aho mu bita mu gatsati karuruma samuka mu makawa nako bakimaho ni mu gatsati mbere ariko ukomeje ujya ikaruruma ahantu bita ku makawa hafi aho ngaho muri icyo bice hariya ni mu murugo ni naho wize amashuri nayize muri primaire iri aho ngaho hafi kabisa primaire bita ngo ikabuye secondaire nayize ahantu bita ishyogwe urayirangiza ndayirangiza wize ibisi nize imiziki wize ishyogwe turonkome bita njya mu miziki tayari aho niho nashakaga kugera rero icyemezo cyo kujya mu muziki cyari cyoroshye byari inzozi gukomveka ababyeyi ngo babwire ngo ngiye mu miziki ukirangiza turonko ukirangiza kuko nari narangije natsinze nari n'umuhanga kabisa bari bamaye ikigo banyereje ahantu hadatwika cyane bambaye kwiga ibikize bambaye n'ibintu bidatwika kabisa bambaye ibintu ntari ngo akawutensi simbyibwa rero ni ibintu byo kubara gutya kubara imifungo ibyo bashaka ko njya kwiga urabikwepa wigira mu miziki mpita mbikwepa njya mu miziki ndashaka ko unganiriza umunsi utaha ukabwira mu rugo uti rero icyo kuba natsinze ntimubyiteho njye ngiye kujya gukora ikizami cyo kunyunda njye kwiga umuziki va mu rugo n'abantu bakunda kwiga abantu bakunda kwiga kabisa ku buryo ibintu byose bitarimo kwiga ntabwo baba babyumva umva kugenda ubutaha ujye kubakomvera kubabwire ngo rero naratsinze ariko ngomba kujya kwiga ku nyundo byarifayite byansabye gushyiramo agatege kenshi cyane hazamo no kwirakaza gute se hazamo no kwanga ibiryo warabibabwiye banga kubyuka hari bari kuvuga ati ko watsinze ukabona umeze neza watsinze wasabye ikigo ukajya kwiga imiziki kuzayiga urangije ndatsemba kuko njye nari ndi kubona ko umva njye nkunda nyine kubona opportunity nkabona gutya ikintu nkabona hariya niho kizaca ni gutya urukundo rw'umuziki rwe rwaturutse hehe ku buryo utsimbarara no mu rugo bakakubwira bati imiziki nayikunze kera nayikunze nkiri muto kuko njye mfite nk'imyaka itatu nacurangaga muri caci ingoma nacurangaga ingoma muri caci imiziki nkuranyikunda ntangira gucuranga muri caci gake udupiyano ingoma
Ana nyine church niyo ne narakuriye muri ya dufunze cyane cyane. Ni wakundi ubuzi. Eh so rero ndi muri Troncome nabwo nacurangaga. Ariko nyine ntangira kubona ko hari ikigo cyo kunyundo mahirwa hariyo kujya kwiga. So ntangira kuguneka makuru yaho ndayamenya mumenye ko bizagenda. Bikojeje mu rugo bati ntibikundere. Bibakojeje baranga. Na uti sinje. Banze rero nange mwinzi no kubigira biriho bibamo. Wanze kurya se nibavu ako babyeyi bashyiraho n'igitsure n'akanyafu rimwe na rimwe. Ya sometimes nyine arije babyanga ariko mu rwego rwa demokarasi. Eh haje mu demokarasi. Wanze kurya haje mu bwumvikane. Yasabye imishyikira. Eh ariko nta nkerago nkeka ko nanone bagoranye kuri iyo level. Niba abantu muri inama. Mbwira ati se wakoze iki? No se ndavuga. Wakoze iki? Ko twabonaga aricyo. Hanyu nti wapi wapi kabisa. Nge ndashaka kwigimiza iki. Ati bitekerezeho. Tekereza mbona ntabwo ari kubyumva ndagigira babibutsa batambibutse uribuka ko ariko nzajya gukora ikizami kugeza bati kahise turabona nta kundi nkajya ntibigeze baresista ku rwego rwo kuvuga ngo ntawe uzajya oya eh nanone ntabwo baciteka ibyo byita guca iteka rekare okay umunsi ujya gukora ikizami rero kimiziki byari bimeze bite mu rugo aho waseze barakaye oya ahubwo mama yaramerekeje oya Charange nubwo yuri gukombeka biragorana ariko niba kombetse bakombetse eh aramerekeje kabisa uratsinda amerekeza turanagarukana ugeze mu rugo watsinze ugeze mu rugo natsinze ati none ati nyine nubwo nibyo yashatse nakundi barakigikira barakigikiye cyane kabisa okay uragiye rero wize umuziki ntago wabonaga ko ugiye wenda mu bintu muziki arusura ugufite muri Rwanda bakavuga ati ni ibintu by'ibirara ni ibintu by'abantu bananiranye wese ko wabibonaga eh sometimes nyine ako twa dukuru twa turi hanze turanakwicira tugagiye mu muziki zahitanwa amatabi akora ibiki byose yabo murara ari Hari ku bungubu iyo umubyeyi abonye umunyamuziki kagera kuri revue usubiza umusaza avuga ati nyamiziki nyamariri seri urangije kwiga rero umuziki mu rugo rw'abagwiyote rero buriya naranabyize ngiye kubikora nta mpungenge bagize eh mpungenge zo ziburi umubyeyi ni wazigira eh ntawe wazigira kuko ibyo byose ni hari abantu beza hari nababi eh ntago mwese mwabeza ngo bishoboke gusa nyine umubyeyi tangira afite impungenge ariko akavuga ati nakundi cyamo biguhira bizaguhira so urabikoze rero kera hose nzoza zari kuzaba umu producer ya nge kera rero ntago inzozi zanjye zari kuzaba producer inzozi zanjye zari imiziki nge mu miziki ntawe nyantoranya aho nyantoranya mvuge ngo nzacuranga iki cyuma ngo niba ari gitari ngo nzacuranga piano nzacuranga iki ni imiziki byose ikintu kivuga umuziki cyose nagikora uracuranga eh no muri kariyeri yo kuba ngo nzaba producer numvaga ntago nari nzi ko nzaba producer actually gusa naje kwisanga production ariyo nsigaranye kugira ngo abantu banyumve cyangwa abanje kuririmbaho bira oya ntago nari ntabwo nabanje kwandika indirimbo eh nabanje kwandika indirimbo kandi kujya nandika indirimbo nkazandika indirimbo nkazitanga nkazitwara nkazisohora nyuma rero nza kubona ko nanjye nkeneye gukora production ya ndirimbo nkaba nana yanditse ariko nkaba nayiseringa ku buryo ngirira inyungu ariko ikana ama shoutout mu bantu ya ngayo nguko rero niba wajyaga wumva indirimbo zakozwe na Kiiiz ko utari umuzi ibintu byinshi ngayo nguko nkunyureho muri make mufatiranye arwaye na gripe by the way bigenda neza reka ikibazo cya nyuma nkiganishe mu ubu buryo ndashaka uyivemo uturirimbo dutanu wakoze uyu mwaka uvuga uti izi ndirimbo nizo zihagarariye izindi muzo nakoze izo ujya nawe uvuga uti hano narakoze kabisa uyu mwaka mwaka kabisa aka narazikoze ariko nawe ujya wicara ukavuga ati shaka oya narazikoze yambe tutabishye ubwo turahera kuri rimwe tuzamuka cya duhere kuri gatanu tumana oya kuki se twashyiramo imibare navugira muri rusange tazamo ikimenyane rimwe indirimbo nakoze
ya mbere kabisa ukabona ko nayamisha my type ya Dananon haikubisa kabisa ndirimbo When She's Around ya Bruce Melody nayo ni muri uno mwaka isotse ejo bundi nayo narayamije kabisa arimo na Shaggy giza amahirwe yo gukorana na Shaggy cyari ikintu gikomeye cyane na Bruce ari babiri ako Shaggy cyane cyane niwe twari tutarakora ndayifite kabisa umutayemu muzika abonye Crafton yaranditse ngo Shaggy ntibamugaruye ok gatatu hanyuma indi ni confirm ya Dan indi ndirimbo bita Lala ya Kiiiz indi ndirimbo bita Stop ya Kiiiz n'ubundi indi ndirimbo nakoze ya Danje ni ndirimbo Dumi ya Bwiza nayo narayikunze bya Danje fresh Dumi ko yazikoze tuzibaze bwakwira bugacye ni mu cyamake my brother imishinga isigaye numvishemo ya Tom Cruise ari n'isano nayo nayisanzemo muri make imishinga iracyari imishinga irahari kuri ubu imishinga yo niyo irahari kabisa so ngari ngo gukorera Kiiiz twaganiraga ni Kiiiz nasuye kuri studio muri country record niho akorera niba uri umuhanzi cyase niba wifuza production nyine urumva kenshi uri umuhanzi wamuyoboka nyine akagufasha abantu benshi baza aho country record ikorera so Kiiiz wakoze cyane kutwakira bro wakoze cyane yemeye